In my mind. Yeah, hello guys, umeze mute? Umeze neza? Ibi bihe ntabwo byoroshye, ni COVID-19 tumere nabi ku isi hose, iratwugarije, ariko turabwira ngo stay home, stay safe. Televiziyo ni The Most Talent TV Show, umunyamakuru ni Kirizo, tukaba dufite umutumirwa hano. Reka atangira adusuhuza natwibwira. Meze bite, bro? Meze fresh, murakoze cyane. Banyita Shabani Thierry aka Zapata nyine, nk'uko bagenzi banjye babizi, dukinana, inshuti zanjye nyine muri rusange tu. Yango bamwita Zapata, umukinnyi ukomeye cyane. Ese Zapata ni izina ryavuye he? Ni izina niyise nkunda cyane, ni izina rituruka wenda ku bantu bakunda kuryitwa nabo muri Amerika y'Epfo, yeah. Zapata akina muri ekipe? Zapata akina muri Fiorentina. Zapata nyine niyitiriye, ariko nanjye nshaka kuryubaka ino mu Rwanda, nkitwa Zapata w'Umunyarwanda. Kuki yumva ko ahubwo hatagira abantu bazamuka bitwa Thierry, ahubwo ukumva ko bakuzamukira wenda bita Zapata nabo? Zapata, ba Thierry bari hari benshi, ba Thierry mu Rwanda ni benshi. Ndumva kwiyita Zapata ari byo byatumye numva naryubaka ari nyine rigakomera. Zapata ni umwe mu bakinnyi bize neza ndetse baba babifatanyijemo n'umupira. Ese ni gute wabashe gufatanya ibintu by'ishuri, ukabifatanya na football, kugeza aho unarangije ndetse ukanatsinda ku manota meza? Byarampiriye, nagize amahirwe. Yego, si bose bihira, gusa nagize amahirwe mbikundishwa n'ababyeyi n'abatoza nyine bantozaga mu batoya, nibo batwigishaga gukunda umupira no gukunda kwiga. Ngira ngo wagiye uhura n'imbogamizi nyinshi cyane mu gihe wari gukina umupira, ukumva rimwe na rimwe ishuri warireka ugakina umupira, ukumva rimwe na rimwe umupira wareka ugakina ishuri. Ese ni izihe mbogamizi wagiye uhura nazo? Imbogamizi ya mbere nyine ni ukugereranya igihe cyo kwiga n'igihe cy'ishuri. Kubona urabona hari igihe uva mu myitozo unaniwe, ufite amahomework. Ibyo ni byo bintu nyine biba bigoye ku muntu wiga no anakina umupira. So iyo ni imbogamizi ikomeye cyane, yeah. Byarakugoye cyane mbega. Kabisa. Bamwita Shaban Serinda. Wambwiye ko mbega we wumva hari izina ugomba kuzazamukiraho. Ese buriya wazakoze uko ushobora ahubwo akagira umuntu uzamukira kuri Thierry, nubwo wambwiye ngo wa Thierry ni benshi, bakavuga ati Thierry wa wundi Zapata? Zapata niryo nkunda, Zapata ndarikunda cyane. Yego, si izina ry'ababyeyi, ariko ndarikunda kuko niryo niyise. Urebye ba Thierry bari ku isi, en plus noneho no mu Rwanda ni benshi. Rero nanjye ngomba gukora izina ryanjye rya Zapata rigasohokera u Rwanda na East Africa muri rusange, yeah. Ese umubyeyi wawe akimara kumenya ko ukina football, noneho wagiye muri division, yabyakiriye gute bitandukanye n'uko ubwa mbere akimenya yabyakiriye? Byaramushimishije kuko nta mubyeyi wanga ko umwana we atera imbere, yeah. Byaramushimishije cyane. Ni nawe wa mbere nyine nabibwiye, usibye n'umutoza. Umutoza niwe wa mbere wabimenye kuko twari kumwe. Ubundi umubyeyi nawe abimenye biramushimisha cyane, agura n'akantu. Ngo yaguze n'akantu? Sana. Hey. Ese Thierry, hari abana benshi bameze nkawe bumva ko utafatanya ishuri no kwiga, ni nk'iyo nama wabagira? Inama ni uko ishuri ari irya mbere, ishuri ni ryo rya mbere, kuko career ya football iba ari ntoya, ariko iy'ishuri iba ari ndende, kuko ni hafi ubuzima bwawe bwose, yeah. Ngira ngo umupira urarangira, ariko ishuri n'ibyo wize byo ntabwo bijya birangira. Ntabwo birangira, bikuguma mu mutwe. Hari benshi bakubona bakavuga: "Ese Thierry ni umuntu umeze ute?" Thierry, ese iyo utaza gukina umupira ni nk'ikihe kintu wari buzakore? Naza gukina umupira, ebana, banse nari kubiki? Nanjye nari kwibera umuvumbuzi tu, ko nkunda ibintu byo gucokoza cyane. Umuvumbuzi gute, mu buryo? Ariko kuvumbura nyine nka bino bintu by'ama électronique, ukajya uvuga, ukajya ushaka nk'ukuntu nyine wakihimbira amacircuit runaka, yeah, ndabikunda cyane. Yango bamwita Zapata cyangwa se Thierry. Ese Thierry, nk'ubu ngubu wenda twigira inyuma ya football, twigira inyuma y'ibindi byose, uramutse upfuye ni nk'abakobwa bangahe basigara ari single ubu ngubu? Nta n'umwe. Nta n'umwe. Wallahi. Kuko bana, ni ukuri. Nta n'umwe. Nta n'umwe, ni ukuri. Abana se, abantu udafite ikofi ni hatari. Umuntu ukina muri diviziyo, ngira ngo kaba karatangiye kuzamo gake gake. Nyine nako kwifashisha ugura akenda, agapantaro, agakweto, kugira ngo nujya no gukina iyo match, aho ugiye babone usa neza, batakunyuzamo ijisho kandi witwa ngo ukina muri diviziyo ya. Ese Thierry, iyo utari gukina umupira, wambwiye ko wize electricity, ese nta biraka ujya gukora? Nk'ubu nyine tutakina, iyo kibonetse uragikora kugira ngo ubone uko wigurira iyo godiyo nziza ushaka ya. Ni nk'izihe mbogamizi ujya uhura nazo ubona federasiyo ikwiye guhindura? Ese ni gute bazihindura mu mupira umaze imyaka myinshi nyine, mu mupira umaze iminsi ukina imyaka myinshi? Ni izihe mbogamizi wajya uhura nazo wumva ko federasiyo yahindura? Ese ni gute bazihindura? Cya mbere na mbere ngewe nakumva federasiyo yahindura ni uko muri federasiyo yaha agaciro abalégendaires, kuko nibo baba bazi imvune z'umupira, kuko nibo baba barawukinnye. Noneho bakanashyiraho amarushanwa menshi y'abana kugira ngo impano zo mu Rwanda zigume ziba ari nyinshi kandi ntihagire izipfukiranwa. Zikomeze zibe nyinshi cyane. Ya. Thierry, mbashe kugushyimiramo akanya kuba waduhaye umwanya wawe, ukaduha n'igihe cyawe cyo kubana natwe. Namwe murakoze. Ya, yari Thierry cyangwa se Zapata, umunyamakuru yari Kirizo, televiziyo ni The Most Talent TV Show. Mukomeze mukurikirane kuri YouTube, mukora subscribe kugira mukomeze mubone byinshi cyane muri lockdown. Urabona ko bitoroshye, ni stay home, ariko twe tubagereraho hirya no hino nka staff ya The Most Talent TV Show kugira ngo mukomeze muryoherwe na lockdown, mutiheba. Ya, ciao ciao, turi kumwe. My mind.